Jay bajya bavuga ngo uratukana, Eh. uvuga ibintu byiza ngo uratukana, ngo uvuga ibintu byiza ariko yaba utatukanaga. Abandi bakavuga ngo kubera iki se atatukana, wowe urabivugaho iki ibyo bintu bibiri? Umuntu wavuze ko ntukana ntabwo yagiye kure y'ukuri. Niho rwose ndatukana kandi ngira ibitutsi hafi. Sinzi impamvu mbigira hafi, ariko ibitutsi byanjye wo kajyara ntibizaza ngo bibone umuntu w'umubyeyi uri aho ngo mutuke mwandagaze. Ntibizaza ngo bibone umwana w'umunyeshuri uvuye ku ishuri ngo mutuke. Ntibizaza ngo bibone umuntu w'umuyobozi wanavuze na kana gakotora ngo mutuke. Ahubwo ibitutsi byanjye niyo mbonye mu kanyiko gihita kiza, iyo mbonye Rwarinda Pierre Celestin gihita kiza, iyo mbonye ivu bimbangukira hafi. Ni ukuvuga wakwifatanya n'abandi mu rugamba rwo guhashya ibigarasha online, utakwifatanya nabo nta kibazo, ariko reka guca intege abafashe iya mbere mu guhangana n'ibyo bigarasha. Urumva mu rugamba rw'umuntu ureke kubaca intege, bareke babikore, wowe ukomeze wigumire aho ngaho uri. Reka gusa kubaca intege, nicyo kintu ngiye nabwira urubyiruko. Abantu bamwe njya mbona bakandika bati Gasuku, wowe ayo mafaranga ya FPR yaguhaye uzayaruka. Abantu bahora bagutega iminsi bavuga ko uhembwa ibikora ari uko bikoreshwa n'amafaranga, ubona amafaranga ya za YouTube, ariyo mpamvu wirirwa uri uvuga. Ni iki wowe ubivugaho? Urakoze cyane Gatete we. Kanze nkwereke sibyo? Njya mu Rwanda njyewe jeskizo wa mpango nagiyeyo ku itike yanjye sibyo? Iyo YouTube bavuga ngo ni umuvuno ngo nkomeza kugumamo ngo wo kugira ngo nkomeze nibonere amafaranga, nakoraga ibiganiro bya showbiz bikagira na views zirenze izo ngira ubu ngubu. Ngira ngo urabizi njyewe nikoreye inkuru imwe yonyine ya showbiz ntigibura nk'ibihumbi ijana biyireba, kuko mfite uburyo nzikoramo. Urumva kwemera ukavuga uti kanjye kwitangira igihugu ibyampaga hiti no kungira icyamamare mbireke ariko nitangira igihugu, urabyumva ibyo bintu? Ujya ku Maze rugamba. ukajya kumva umuntu ngo FPR ngo iguhereza amafaranga. Kandi ari nabyo ndibaza ko ari byo ahubwo abantu bahera, uretse ku bintu bya kugiraga icyamamare, noneho ugiye kwitangira igihugu, ni ukuvuga ngo niho bita bihera bya bandi bavuga ngo baguhaye agafaranga, niyo mpamvu ugiye. Njyewe nuramuka umbonanye ifoto, wenda ifoto. Ikaze kuri Rwanda Nordic TV. Ni televiziyo ikorera ku majyaruguru y'i Burayi. Njye muri kumwe nitwa Gatete Olivier, nkaba ndi mu gihugu cya Denmark. Imbere yanjye murahabona Kasuku, abenshi ni ryo zina mumuziho, ariko ubundi yitwa Jay Squeezo wa Mipango, umwami w'abagore. Araza Mu kukadusubiriramo by'ukuri kuko iyo utavuze ngo icyogere mu nkuba izina ryanjye wariciyemo kabiri. mbabarira, ugatangire neza ukivugire. Ubundi nta n'umugabo bavuga, umugabo arivuga. Mugabo arivuga. Go ahead. Njye wanyita jisikizo wa mipango icyogere mu nkuba umwami w'abagore. Umwami w'abagore. Ikaze cyane kuri Rwanda Nordic TV. Umwami w'abagore Jay Skizo wa mipango. Asante sana kabisa abantu bo kuri Nord TV turabakunda cyane. Urakoze cyane. Uyu munsi rero nagira ngo tukwakire muri wikendi, ngira ngo ku masaha y'aho ngaho iwanyu aho uri muri za Mongolia, ndibaza ko ubu ari nk'isaha y'isaa saba. Ndavuga isaa saba, no oya ndibeshye, ubu muri isaa kumi, saa kumi n'iminota icumi z'amanywa. Aha muri Danemark turi saa saba z'ijoro, kugira ngo abantu saa saba n'iminota icumi z'ijoro, kugira ngo abantu bumve ko biba bitoroshye mu kazi. Yego.
Nagira ngo rero nkwakire mbere yuko tujya mu kiganiro nkwakire gasuku nakire n'abaraza kudukurikira baduteze amatwi mbashimira cyane kubora ko muhora mudukurikiye umunsi ku wundi kandi ari nako mushyigikira ibikorwa byacu dukora uyu munsi rero gasuku tugiye kuganira ku bintu bijyanye nawe bwite ubuzima ariko mbere na mbere mbere na mbere urabona mpagaze gute urabona ntameze neza itoto tari ryose oyo umva uteye ubwoba itama ni itama igisunzu ni igisunzu noneho uri no kumupaka uragarutse cyangwa tukwite bakwitege aha hantu urahazi ndabona ari kumupaka u Rwanda n'u Burundi eh abanyarwanda bakwitege hafi cyangwa ugiye gukubitira gatwe oya yewe urabizi ndi mbangukira gutabara banyitege dukomeza mu kiganiro rero nagira ngo uyu munsi ni muri weekend ndashaka ko umfasha mu gutwika muri ya mvugo tujya dukoresha urabizi nge ndi igikoko ndi mubi cyane ndabizi ndakwizera cyane ariko gasuku nagira ngo tuganire abantu benshi bajya bakwibazaho bakavuga bati gasuku ni muntu ki gasuku ni yaje ate yavumbutse ate n'uruhe rugendo rwawe gasuku mu bintu bijyanye na social medias cyane ntago turi bujye mu bindi bintu byinshi ariko twibande noneho ku bijyanye n'urugendo rwawe muri social media yes kuri social media niho nakuye iryo zina rya gasuku abantu bararebaga uburyo mvuga cyane baravuga ati uyu muntu rwose izina ni gasuku ariko ibyo ngibyo nabikuye aho nigaga muri secondaire kuva guhera turonkome naravugaga cyane kandi urabona ko mvuga cyane nkeka ko atari nabibi buryo utavuga amahomvu ntago biba byakaba umuco mubi kuko umuco wo kuvuga ni byiza cyane kuko akenshi iyo uvuga ukaba utavuga amahomvu bizi neza ko utavuga amahomvu hari n'igihe abantu bake mu basobanukiwe bakwita umuhanga so njyewe nkaba ndi umublogger ubusanzwe nkaba ntari umunyamakuru w'umwuga ahubwo mbikora kubera ko mbikunda gusa ndamutse ngiriwe nk'icyizere nkabona nanjye umuntu umfasha kuba nabijyamo nkajya kubyiga kuko njyewe ubushobozi bwo ntabwo nabyiga kandi nzi neza ko nazana impamyabushobozi ikomeye cyane impamyabumenyi ikomeye cyane impamyabumenyi impamyabumenyi yes uragira uti mbonye umuntu umfasha nazana impamyabumenyi njyewe iyo nkurebye mbona hari n'ababivuga bavuga ko ufite talent ufite impano yabyo aba hari na benshi bibazaga ko uri umunyamakuru w'umwuga iki cyaguteye ni iki cyaguteye kugusunika ujya mu bintu bijya kumera nk'itangazamakuru ukarifatanya n'ibintu bimeze nka showbiz ariko turagenda tubigarukamo gahoro gahoro ni iki ninde wakurikizaga ni ibiki urabona Olivier yewe niga cyangwa se wenda nisanze narakuriye muri famiye y'abakene sibyo ubwo muko wenda nakwiga amashuri y'imyuga yatuma naranye nkora umurimo w'amaboko ntago nigeze ngirirwa ayo mahirwe bitewe n'ubwo bushobozi nyine nakubwiraga biba ngombwa ko niga amasiyansi ibintu bimeze nka mbifata nk'amasiyansi ko nize comptability iyo narangirijemo ubwo rero nta nubwo nigeze mfatanya n'andi ma specialisation n'ibiki byose gusa numvaga nanjye mu buzima nakwiga ibijyanye na elektronike elektricite ibintu nyine nk'ibyo by'umurimo w'amaboko ubwo noneho ariko nkaba niyizimo ikintu cyo kuvuga sibyo no kuba nakobuseriva ikintu nkagerageza ibishoboka byose kuba nagikoraho ka research gato muri bwa bumenyi bwanjye bukeya mfite ubwo nkabasha kuba nakidevelopa ubundi akenshi iyo ushaka kwitwa wenda nk'umunyamakuru cyangwa se wenda iyo ushobora kuba wakora inkuru baguhereza titre ugakora na kankete gatoya ukabonyemo inkuru sibyo ntabwo ushobora kureporta inkuru utabanje gukora ankete so nza kwisanga muri ibyo bintu byo kuba nakora kankete gatoya noneho inkuru nkanayivuga harimo n'akantu kagakabyo gatoya kugira ngo inkuru iryohe ntarambirana
nyine nkomerezaho gutyo nibwo natangiye ibintu byo kubloginga muri 2017 urubuga rwa Instagram ho twaratwitse cyane baratuzi baratuzi icyo gitwe twaribasiye urubuga rwa Instagram biteye ubwoba urikumva kubona ubu ngubu mfite Instagram bigiri imwe ifite ibihumbi ijana na cumi n'icyenda by'abafollowers indi ikagira ibihumbi 71 nkagira na Facebook account ifite 113,000 urumva ko twaragerageje mu bushobozi bwacu nuko rero Gasuku uratangiye uri muri showbiz uri blogger ukoze showbiz mu bintu bijyanye ibintu bitandukanye waje kwisanga ute uri mu bintu abantu bamwe bavuga bati ko nabonye bamwe banaguvugaho bamwe basa nk'abagutera cyangwa bagutera amacumu niko nabyita abandi bagushima wisanga mu bintu abantu bamwe bita politique ariko mu byukuri nge siko mbibona wadusobanurira muri make yes mu mwaka wa 2020 mwaka wa 2019 mu ntangiriro zawo nibwo natangiye kubona mbona ibigarasha byamaze kuba byinshi baravuga inkuru zibeshya beshya ugasanga noneho umuntu ashobora guterura ikinyoma bro ikinyoma nyine twavuga ko cyambaye ubusa akagitereka aho ngaho ndareba ndavuga nti ubundi uyu muntu w'Imana yampaye urikumva uzabe gusuka kurya indyo yuzuye ndetse no kurya n'ibindi n'ibindi ariko ntuzagira ikintu uvuga mu kuvuguruza ibi binyoma baba bavuga ahangaha nibwo nese ninjira muri gahunda yo kujya nsubizanye n'ibigarasha bamwe mu bantu cyangwa se mu nshuti zanjye batangira kunyanga bambwira bati wowe rwose nturaye bakunda gutanga urugero rwihuta cyane urugero rwo kuvuga ngo wowe nawe uzamera nka bamporiki urumva urwo ndwo ntabwo ngewe nzi guhisha nirwo nawe wenda ushobora kubuhura nabyo sibyo so ugasanga ibyo ngibyo ahubwo ngewe kurye bima motivation niba naba nka bamporiki umuntu wigizweho ministre urikumva anatwika kuko nta muntu utabizi ko atwika buryo umuntu atangiye kugwigiranya n'umuntu utwika jya umenya ngo byaje nyine ahubwo urikumva ndavuga ni ebantu reka noneho ubwo nkomeze nkomeze urumva abandi baba bakwanze iyo bamaze gukwanga ni ukuvuga ngo wari usigaye muri zone netre mwese mwibera muri zone netre nturaha nturaha ngo yibera ngo netre ngo ntavuga ngo nkaba niteranyije n'ibiki byose none wamaze kwidistinga so guma rero aho uri uwo niwe muntu muzima rero njyewe naje kwisanga rero ni ahantu hazima ahantu heza hakwiye kuba hari umunyarwanda wese uri kumva so nuko nanjye naje kubyisangamo nigeze kumva rimwe sinzi niba ntaba ngushubije inyuma mu kiganiro cyawe rimwe nigeze kumva ahantu uvuga ngo njyewe navutse muri famiye itishoboye nza kwisanga FPR ari ku butegetsi yari iri ku buyobozi narihiwe amashuri ndiga niho ngeze ahanga ushobora kongera ugasangiza abantu iyo message kuko hari uburyo ki abantu wenda babajene cyangwa abandi bantu baba bita ko baba muri opposition baba batumva ibintu cyangwa batumva nakumvise narangije école primaire nayirangije 2007 sibyo njya secondaire nyine tronc commun ariko école primaire narayishyurirwaga n'umushinga sibyo ntabwo ari ngombwa ko nkuhereza credit ariko narishyurirwaga école secondaire ya tronc commun narishyurirwaga izi cycle superieure nishyurirwa mpabwa n'amakayi mpabwa na charge poche nanogosheshwa n'uwo mushinga uwo mushinga urikumva ukaba ukorera mu Rwanda grace ya FPR yatanga amahoro mu Rwanda ariko sinzi niba ubyumva ibyo bintu yes ndabyumva urabyumva neza ndabyumva neza cyane none ibaze yerezwe izo mipango urikumva wagize amahirwe yo kuba none ahangaha Olivier Gatete yakicara akankoresha ikiganiro atamfashemo nk'umuntu w'injiji urikumva maze noneho ngewe ngende nikore mu nda mbwe ngo ntange ndwanyije FPR
from nowhere. Nyine just ibyo ni byo bita kwikura mu nda. Kabisa. Kandi ntabwo ari wewe wenyine Jayz. Nakubwira. Nitanze urugero ubwo ni wowe twese jyewe nanjye nakitangaho urwo rugero. Eh, je nitanze urugero jyewe ubwanjye. Mu rugo narinze mva mu rugo. Njya gukodesha ghetto. Narumva narima. N'umuntu waje gukomanga mu rugo ngo musohoke hanze. Yabiri byakubwo. Yabiri yakera kubwa habyara imana wajya kumukumba ngo abantu ngo bajyaga ngo ku maperu ngo nibiki nibiki. Bro, habaga hari umutekano urifura abanyerondo bagenda nibiki byose. Urumva koko no, urunze koko. Undi mutekano wabugiye gushakira muri abo bandi wabora wiki. Oya nao, nano wabona. Ibyo bintu by'amaperu warabyumvise? Eh? Ibyo bintu by'amaperu warabyumvise? Ehi, hey, Peru ndarizi, nararyumvaga cyane. Urumva, Peru nararyumvaga cyane. Dukomeza rero, uragiye, uri waratwikaga, noneho wisanze, urimo urarwana n'ibigarasha. Gusa ariko utanura mu gutwika. Nabyo ubikora ubifatanya byombi. Ntago ndu munyamakuru w'umwuga. Sibyo? Sindi n'umunyamakuru ko ari inkuru za politiki. Icyo kintu nagira ngo nyigusobanure muri ubu buryo. Sibyo? Atazagira umuntu uzambona nimo ndafata ifoto ya Shadi bunyi postinga akavuga ati ngo reba ngo babanyamakuru mufite. Sindi umunyamakuru. Umunsi nabaye umunyamakuru. Uri kumva? W'umwuga. Niko nzavuga nti rwose ibintu byo gupostinga amafoto ya Bashadibu ndaba mbiretse uko misemo sporo cyangwa se misemo amakuru ya politike cyangwa se misemo amakuru y'imyidagaduro sinzi niba turimo turajyana ariko ndabyumva ubu ngubu mba nikorera inkuru zose iyije ndayivutura ariko mu buryo bwiza nyine butagira abantu bubangamira butagira aho bubogamira butagira naho bugongana n'ubuyobozi sinzi ariko ne muri murabyumva ibyo bintu ndakumva neza cyane urakoze ari kukira aho ngaho uravuze ngo ubutagira bo bubangamira hari abantu Jay bajya bavuga ngo uratukana uvuga ibintu byiza ngo uratukana ngo uvuga ibintu byiza ariko yaba utatukanaga abandi bakavuga ngo kubera iki se atatukana wowe urabivugaho iki byo bintu bibiri umuntu wavuze ko ntukana ntabwo yagiye kure y'ukuri niko rwose ndatukana kandi ngira ibitutsi hafi sinzi impamvu mbigira hafi ariko ibitutsi byanjye wo kajyara ntibizaza ngo bibone umuntu w'umubyeyi uri aho ngo mutuke mwandagaze ntibizaza ngo bibone umwana w'umunyeshuri uvuye ku ishuri ngo mutuke ntibizaza ngo bibone umuntu w'umuyobozi wanavuze we na kana gakotora ngo mutuke ahubwo ibitutsi byanjye niyo mbonye mu kanyiko gihita kiza iyo mbonye warinda Pierre Celeste gihita kiza iyo mbonye bimbangukira hafi ni ukuvuga ngo iyo mbonye ikigarasha iyo mbonye interahamwe iyo mbonye umuntu uwo ari we wese ufite ideologi y'ingengabitekerezo ya jenoside mpita mubona nka Matière Fécale ubwo mba ngerageje kubivuga mu rurimi rw'abize bumva Yes. Matière Fécale sinzi niba wadusobanura mu Kinyarwanda kugira ngo no ndagira ngo wadusobanura mu Kinyarwanda wenda hari uko wakigoragoza kugira ngo tujyanirane aya ndagendera ku byo wavuze sindi bugoragoza ibyo wavuze ok reka tubyite umwanda reka tubyite umwana urabizi iyo uramutse uri nko mu rugo ukabona hari ukuntu umwana yakoze ari ibinyoni bibi bugande ntabwo ndi buvuga amazina yabyo kubera ko hari abo byitiranwa nabo bitwara umwanda bitera umwanda urukumva no iyo mbonye nka ivu kuri gemba mubonamo nyine nka trash kandi trash ntiyagakwiye kuba mu bantu ubundi trash yagenewe kujya kujugunywa muri pubeli siko meze iyo mbonye abo bantu njyewe igitutsi kirambangukira mu kabyara mwe ntazagira umuntu uzambona avuga ati Jesus kiza mu mipango ngo aratukana ngo bura ntashobora no kujya mu nama ngo atange igitekerezo ngo yashiduka ngo avuze ngo bwa buntu ngo bwa pare kwa cini kwa ndani oya ntago ari uko neye
nanjye ndi umwana utojwe ikinyabupfura wakoze ingando nk'abandi bose mwokabyarana iyo ntukanye ntukana kubigarasha ku bantu bose bafite ideoloji kandi birumva ariko mwari muraho twari turaho nawe uraho no hari cyangwa mu buryo bwiza awamubujije kuba yakoma wakoma ariko se iyo uri umunyamakuru ubundi uba ugomba kuba netre sibyo niba ukomye ugomba gukoma ugaragaza ko ari abaturage urumva babivuze wenda apana wowe kumera nk'umuntu wataka kugira ngo ukundwe ngo n'abaturage uri kumva niba mara kugukunda ukabigarurira umutima ukabagurisha no ubagumure sinzi niba ibyo kubagumura niho kubagurisha bamaze kugukunda kwa kw'ibyo babwira byo kubeshya cyangwa se byo kubereka ko bavuganira bamaze kukwiyumvamo none mu kubiyumvamo interahamwe cyangwa se ibigaragaje bigarasha bise bigukubita agafanta bigakubwira ati dukubitire kano gakuru ukazisanga wabaye nka cyuma cyangwa n'abantu sisteme akoreramo ni ya cyuma reka kuba ngo wabaye nka sisteme akoreramo ni ya cyuma kuko bose bafite umubosi umwe cyuma abantu batangira kumubona nka rya buye ryashobora kwica isuka yari ari kumwe nande ivu sibyo genda urebe Jean Paul ibiganiro bigere mu munani yikurikiranye ariko Jay aho ngaho Jean Paul wavuga ko iriya foto mwashyizeho iriya foto ni ya kera hari ubwo se itariki yanditseho oya ushobora kureba ifoto nanga tuvuga ngo ni ya kera wavuga ko ngo ari ya kera ngo no ushobora kureba ifoto nanga tumenya ngo ni ya kera oya biragoye urakoze cyane mm. ibiganiro byonyine ubwabyo biragaragaza no mu nkuru yagiye akora sinzirimo nawe aragiye uzireba wenyine ubwagiye ndavuga ngo yanantahiye n'ubukwe yanagize kandi wenda ubwo bukwe bwe bubaye ejo bundi n'urugero sibyo gusa se wabara nayifotoze n'uwo munsi iriya ni mekanisme de defense ya cyane niyo ngo wakunda ukuntu ubaza umwana ngo uri kujya kandi ubona arimo aragenda ngo ntaho ubundi aravuga ati Jayce wowe unyataka gute ngende umurescape abantu bose bazi n'ibici abigira navuga ko ari urwitwazo none uhagera ubwo avuga ati wowe uri interahamwe nibaza ko icyo kintu mu Rwanda mperuka gihanirwa wowe wabyakira ibiti ngewe kubera ko nzi ko ubutabera cyangwa se n'amategeko mu gihugu cyacu cy'u Rwanda bikurikizwa kandi nabo bakaba bararebye iriya video ngo nge nabihariye amaboko yabo cyangwa se wenda bazabifate ukundi kuntu ariko nge nabibahariye sinigeze natanga n'ikirego kuko ngewe ntabwo narega umusazi urukumbo ntabwo ari bya bindi byanyu by'agatwiko bya showbiz abanyarwanda bataza hari ridakinirwa hari ibidakinirwaho nk'uko wowe Olivier ubizi neza ko udashobora gufata urusenda ngo wikore mu jisho cyangwa sinzi niba urimo urabyumva hari ibidakinishwa ikintu bita genocide iyo angre yo nta n'umuntu washobora kuyikiniramo gutyo uri kumva niba wowe yarabishatse kumfata nk'agatwiko nabonye yarashatse kubigerageza ngo abizane muri iyo angre y'agatwiko ubwo yampamagaraga agashaka kugaragaza kuko ari beef bro hariyaho rwose bita nikuramo byihuse dukomeza wa mipango reka nkubaze duherutse cyangwa igitekerezo cyawe ku mvugo cyangwa ku kiganiro merutse kumva umuvugizi wa RIB Dr. Murangira avuga ati hari abantu bitwaza itangazamakuru cyangwa bitwikira mu mutaka w'itangazamakuru cyangwa ababloga cyangwa aba YouTuber barangiza abavloga ntabwo yabavuze nk'uko byarana yavuze itangazamakuru mu babloga dufite mu gihugu dufitemo The Cat Babalao ukagira na Jessica Zoma mipanga icyogere mu ngo abo ni bo babloga dufite mu gihugu yes noneho rero aherutse kuvuga ati abitwaza itangazamakuru cyangwa bagendera mu mutaka w'itangazamakuru barangiza bagasha baka
bakagenda bakora ibyaha harimo ibijyanye no gushaka kugumura abaturage, harimo ibijyanye n'ibyaha bijyanye ni na no gupfobya jenoside yakorewe abatutsi. Wowe ubibona gute uyo urebye muri za analize zawe ujye ukora, ubibona gute? Nihe nama watanga? Jyewe inama narayitanze sibyo, kandi nzahora nyitanga. Baracyari abacu sibyo, abanyu wowe nandi ibyo bintu ko ari byo nyine ni abanyarwanda, ni abanyarwanda ni abacu, ni abanyarwanda baracyari abacu nyine ni abanyarwanda, ntabwo bari abanyamahanga cyangwa se ngo bari aba ibindi bintu. Nagira ngo bisobanure neza. Ni ukuvuga ngo icyo mbashatse kuvuga ubwo ngubwo sibyo, baracyafite chance yo kuba bahinduka, ari nayo mpamvu reba wenda batari bakurikiranwa n'amategeko ngo bafungwe. Iyo ngiyo aba ari chance, kuko ngira ngo n'umuvugizi wari yavuze ko hari chance eshatu habwa, urukumva Yes. suko baba batabireba ariko gusa ufite chance eshatu, suko baba batabibona. Abantu bamwe njya mbona bakandika bati gasuku wowe ayo mafaranga ya FPR yaguhaye uzayaruka. Abantu bahora bagutega iminsi bavuga ko uhembwa ibikora ari uko bikoreshwa n'amafaranga, ubona amafaranga ya za YouTube ariyo mpamvu wirirwa uri uvuga. Ni iki wowe ubivugaho? Urakoze cyane Gatete we, kanze nkwereke sibyo, njya mu Rwanda njyewe jesikiza wa mpango nagiyeyo ku itike yanjye sibyo. Iyo YouTube bavuga ngo ni umuvuno ngo nkomeza kugumamo ngo wo kugira ngo nkomeze nibonere amafaranga, nakoraga ibiganiro bya showbiz bikagira na views zirenze izo ngira ubu ngubu, ngira ngo urabizi njyewe Yes. nikoreye inkuru imwe yonyine ya showbiz ntigibura nk'ibihumbi ijana biyireba, kuko mfite uburyo nzikoramo. Urumva kwemera ukavuga uti kanjye kwitangira igihugu ibyampaga hiti no kungira icyamamare mbireke ariko nitangira igihugu, urabyumva ibyo bintu? Yes, ujya ku Maze rugamba. ukajya kumva umuntu ngo FPR ngo iguhereza amafaranga. Kandi ari nabyo ndibaza ko ari byo ahubwo abantu bahera uretse ku bintu bya kugiraga icyamamare, noneho ugiye kwitangira igihugu ni ukuvuga ngo niho bita bihera bya bandi bavuga ngo baguhaye agafaranga, niyo mpamvu ugiye. Njyewe nuramuka umbonanye ifoto wenda ifoto n'umuntu n'umwe uzi uba muri FPR urabyumva uzahite wemera ati koko jisikiza mpango y'amafaranga arayafata, suko urabyumva? Ariko nigereye mu Rwanda nabaga nibereye mu misozi mu biturage, nabaga nibereye mu mashyamba ruguru iyo ngiyo, nahuriraga he n'abo bantu? Na ubigarutseho nagira ngo bibe clear n'abantu bakurikiye inkuru ya Jean Paul uno munsi, hari ahantu avuga niba ari uno munsi cyangwa niba ari ubushize ngo uri mu Rwanda ngo wabaga ngo wesikotinzwe. Kandi njyewe niba ntibeshye nakubonaga wicaye no mu tubari turi aho ngaho uri muri irira za brochette ukora n'amavideo live. Reka nkubwire ikintu kimwe, wenda iki kintu cyo naba amarara bashobora kuzakivugaho cyangwa abo baserije na kuko nibo bigeze kuba abasirikare barabizi urikumva, na cya gicucu kinini ngo ni simba buranga bashobora wenda kuba babivugaho kuko babayemo urikumva. Bro, nuwuhe musivire mu Rwanda ufite umu escort? Ufite umu escort? Ntabwo se nabahe basirikare bangahe bagendana ama escort? Urakoze cyane. Ese ni nuwuhe musivire w'umunyarwanda ushobora kugira bodyguard bagendana? Biratanga nyine nawe ibaze bro, ubona escortinga wa yarakivuze mita nseka nyine birantunguye cyane. Umunsi Rwanda rwagize umunsi biri ufite Scott umunsi nzabi hene mpebe ndabikubi umunsi bizabaho nzahite mpinduka hene mpebe. Yes, birumvikana.
nagira ngo rero noneho tugane ku musozo kugira ngo nkureke nange amasaha arangendanye nagira ngo utange message cyane cyane ku rubyiruko nabariya bitwa ko ari abanyamakuru wavuzeho cyane cyane uvuga ko ari abanyamakuru bataraba umwuga cyangwa n'abanyamakuru b'umwuga cyangwa n'abanyarwanda muri rusange ari nako unakebura n'ibigarasha iki message natanga ku rubyiruko ntibangirire amashyari bagira ngo wenda hari amafaranga mpabwa kuko abenshi bashobora kuba banamfitiye amashyari bakavuga ati gihe twisaba mipango impamvu iriya toto turimo ubonana ni uko yakuwe nafata amafaranga ya FPR kuko abenshi banziziri toto uri kumva kugira ngo uzabone umusore w'imyaka nk'iyanjye ufite itoto ngiri ngiri ugaragaraho nk'ufite amafaranga kandi ntayafite njyewe nemereye kujya muri botike iyo ari yose mu mujyi wa Kigali nkababwira ati mumpereze iriya nido mumpereze na kiriya kiro cy'isukari mumpereze n'ariya amavuta n'akawunga mumpereze n'umukarani ndaza kuza kubahereza amafaranga bitewe gusa n'uburyo aspe fizike yanjye bakavuga ati mumuhereze umubose araza kuyasaba ariko urabyumva ni abasore bake bashobora kuba bajya muri botike ngo bakikopesha aspe fizike buriya nayo irakonta ahantu hose aspe fizike irakonta so icyo nabwira urubyiruko igihugu cyacu kirarinzwe pe bishoboka nta n'ushobora kukivogera wakwifatanya n'abandi mu rugamba rwo guhashya ibigarasha online utakwifatanya nabo nta kibazo ariko reka guca intege abafashe iya mbere mu guhangana n'ibyo bigarasha urumva mu rugamba rw'umuntu ureke kubaca intege bareke babikore wowe ukomeze wigumira aho gahuri reka gusa kubaca intege nicyo kintu ngiye nabwira urubyiruko ukajya kubona ukabona umuntu w'umupatriyote nka Sadate umuntu aturutse na politiki uwapfuye ku mutuka gusa yarambabaje cyane sinzi niba warayibonye usaga nayo ya birumvikana wenda dushime ko wenda nanjye ndi umunyamunwa da nanakoze n'ibiganiro siko bimeze yes none Sadate yazize iki